musore cyakora mu gisangara yindi nkoko nitwa Jojo za filme z'ubwenge zisobanutse zisobanuye neza zira n'ubuntu do assassin club Papa agiye atampaye umugisha. None se iki nimba atagwaye umugisha? Twe turaza kukwera umugisha. Ahari niyo mpamvu Imana itaduhaye urubyaro. Buno uri umwana wacu, uri umwana wanjye, ndaguha umugisha. Babonye kuri ibintu byose amafaranga arabikoreka ikintu biturukunda amafaranga ntaga gikora unashobora gutwara umuntu kubera amafaranga tu bijya bibaho ariko nago yavuze ko umuntu amukunze bababanye ariko umuntu ntaga bamukunze tu rero buriya amafaranga agura ibintu byose ariko ntiyagura urukundo umusore yaremeza gukoresha ubukwe buciriritse ingana kigenda ariko nubundi byose byitwa ubukwe ubukwe buciriritse buhendutse n'ubukwe buhenze nguriya ngo mfite ubukwe bwiza ngo yakoze ubukwe bwiza abakobwa nibo njya mbyumvana cyane ushanguza ubukwe mugenzi wacu yakoze ubukwe bwiza cyane ariko mwebwe abantu bavuga gutyo bavuga ngo yakoze ubukwe bwiza cyane ni ba bantu bareba bakagarukiriza kuzuru batareba hazaza gukora ubukwe bwiza cyane no kugera mu rugo mukabana neza imyaka myinshi n'uwo mwashakanye nicyo niki kirenze Shara gukora ubukwe bwiza ariko mu rugo cyangwa se muri iyo nzu nziza ugiye kwicaramo nta mahoro uzigera ugiriramo umukobwa yaje gukora ubukwe buciriritse shawe bana bukoze ninjoroto ni nko gukocora niko kumutera ko babukoze ninjoro hatagira n'abantu baza tukabura ibyo tubakiriza umukobwa yemeye gusiga isi y'abakiriya akuriyemo yemeye gusiga amafaranga yemeye gutera umugongo papa we washatse kumushyingira umuntu adakunze aramubwira ati papa nushaka kugende umbyaruke njye nakunze uyu kurikiza iby'umutima w'umusaba na bibiliya niko ivuga rega ntabwo nigeze ntekereza ku mwana wanjye umva muzeyi mwana wanjye wenyine yandwanya mwana wanjye ni gute yasa nkunutse gutya yashyingiranywe n'umunyonzi ngenda byita umunyonzi ubukwe bwabo ntabwo buzaba muze yasaze uriya mwana wanjye ngiye kumubyaruka mumpa ikaramu n'urupapuro nandika kuriya mwana atari uwanjye umva umusaza amubyaruke nababyita kumuca amuca avuge ko atakiri umwana we gusa umukobwa ibyo ntabwo abyitayeho yamubyaruka umukobwa apfa kuba yakurikije umutima we buriya urukundo ni ikintu gikomeye biva ku kintu bitirira imana ati imana ni urukundo ntabwo bigeze avuga ngo imana ni amafaranga wapi imana ni urukundo urukundo kiba ari ikintu cya hatari abibabwira muri aho mwasomye kandi wapi wana amafaranga niyo yango kashi amafaranga ashatu batwara yariye turayabona buri munsi ayo wayabona rero ko ibyishimo ni ikintu gikomeye ngomba ndikugira inama ababyeyi mukunze gushyingira abana gutyo batanabishaka mubibona n'abakobwa mukunze kujya mukanga abasore kuko badafite amafaranga menshi mukajya ku bantu muzi ko batabakunda namwe mudakunda kubera imibare gusa inkundo z'iminsi amako menshi aba mu Rwanda nakoze iperereza nsanga bose barimo imibare hafi ya yose nka 80% impamvu ingo nyinshi iminsi usanga zitabanye neza mu mahoro nizo ubona babanye mu mahoro wabasuye baseka iyo utashye buri umwe ajya mu cyumba cye n'undi cye kubera iki babanye gutyo badakundanye harimo imibare umwe y'abazungu gusa nk'aba ngaba babanye barakundanye bashyira hamwe shaba gahiga Thank you.
Oh,